FAN TV. Mugomba kuba mubizi ko Rayon Sports ntigira biro. Twebwe tugenzura, Rayon Sports imaze gufata ibikombe birenga 20 mu mateka yayo, ariko twabonye igikombe kimwe, nacyo kiri muri biro ya Sadati, kandi biro ya Sadati iri aho yakoreraga. Mbese ubu muri aka kanya tuvugana ntabwo tuzi aho biro ya Rayon Sports iri, kuko niba Sadati yahagaritswe, Rayon Sports yubatswe n'abayubatse igihe cyose yicara mu nzu cyangwa mu biro y'uwayiyoboraga muri icyo gihe. Ni nacyo kibazo ngira ngo mwavugaga, kuba hari abakozi, inzego z'umupira, inzego z'umuryango n'imikorere ya buri munsi y'umuryango bikwiriye kuba bigaragara mu by'ukuri ko bitandukanye, kugira ngo n'ubuyobozi nibusimburana umuryango ube ugaragara. Ariko rwose ndabatumye, muri abanyamakuru kandi muzi gushishoza, muze kunshakira Rayon, mumenye aho mukura aho iri, kuko icyo ni kimwe mu bibazo bikomeye cyane. Iba he? Ibarizwa he? Ikigira umuryango ni iki? Ngira ngo ibyo ni bimwe, kugira structures n'abakozi bashinzwe ubuzima bwite bw'ibikorwa by'umuryango ari ngombwa mu buryo bikwiriye gukosora. Twebwe twabanje gukora isesengura, twabanje gukurikirana ikibazo mu mizi, twabanje gukurikirana ikibazo nk'uko bagihaye inzego zibishinzwe. Inzego zacu zirakorana nk'uko inzego zose ari iza leta, zirakorana, ziruzuzanya. Twebwe mu ruhande rwacu twabanje kubanza gukora iryo sesengura. Ntabwo twigeze dufata umwanya wo kubanza kumva impande zishamiranye, kuko icyo twashakaga cya mbere kwari kureba iryo sesengura no kureba ko bubahirije amategeko mbere na mbere, mbere yo kuba twabahuza cyangwa se mbere y'uko kuba twabavugisha. Muri iryo sesengura mwakoze, mwasanze ibibazo ubundi mu ncamake muri Rayon Sports ubundi bishingiye ku ki? Biri guterwa n'iki? Ngira ngo ahari icyo nababwira ni uko mwategereza imyanzuro izafatwa hashingiwe, kuko twebwe ku ruhande rwacu imyanzuro yose izavamo izafatwa hashingiwe mu bizaba byaravuye muri iryo sesengura. Uyu munsi rero ntabwo nakubwira ibiri muri iryo sesengura, kuko twihaye igihe cyo kuba twabikemuye. Kandi icyo nakwizeza, nkizeza n'Abanyarwanda bose cyangwa se n'abakunzi ba Rayon Sports, ni uko iki kibazo kigiye gukemuka kandi mu nzira ya vuba. Nk'umu Rayon udukurikiye, iyo muvuga ngo ugiye gukemuka mu nzira ya vuba, ni nka ryari atangira agira icyizere ko ibibazo birava mu nzira? Nka ryari, nyakubahwa minisita? Mu nzira ya vuba ni uko icyo nakugira ngo ni uyu munsi cyangwa n'ejo, ariko mu nzira ya vuba bitarenze ukwezi iki kibazo cya Rayon Sports tuzaba twagikemuye, tuzaba twamaze no kubigeza ku banyamuryango no ku bakunzi ba Rayon Sports. Twongeye kubasuhuza abakurikiye YouTube channel yacu, aho tugiye kubagezaho amakuru y'uko perezida wa Rayon Sports, umuvugizi wayo, bahamagajwe n'akanama gashinzwe imyitwarire muri FERWAFA. Iyi nkuru wayisoma ku kinyamakuru Inyarwanda, aho akanama gashinzwe imyitwarire mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, FERWAFA, kahamagaje perezida wa Rayon Sports Munyakazi Sadate ndetse n'umuvugizi w'ikipe Nkurunziza Jean Paul kugira ngo basobanure amagambo batangaje, ahanini yanengaga imyanzuro y'ubuyobozi bwa FERWAFA. Ku gicamunsi y'icyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 5 Gicurasi, FERWAFA yandikiye umuyobozi wa Rayon Sports Munyakazi Sadate n'umuvugizi w'ikipe ayoboye, ibasaba kwitaba ku cyicaro cyayo kugira ngo batange ibisobanuro ku magambo batangaje. Umuyobozi wa Rayon Sports yahamagajwe nyuma y'amagambo aherutse kwandika ku rukuta rwe rwa Twitter anenga ubuyobozi bwa FERWAFA ku cyemezo cyo guhana Rayon Sports yanze kwitabira irushanwa ry'ubutwari. Icyo gihe yanditse agira ati: "Ubuyobozi bwiza bushingira ku cyizere bufitiwe n'abo bayobora. Iyo bagutakarije icyizere, inzira nziza ushobora guhitamo ni ukwegura. Ntabwo wayobora abantu batakubonamo icyizere. Niyo mpamvu iyi nama ariyo nziza ku buyobozi bwa FERWAFA. Mu kuri nta crédibilité ugifitiwe", n'ibindi byinshi cyane. Umuvugizi wa Rayon Sports, Nkurunziza Jean Paul, nawe yahamagajwe n'akanama gashinzwe imyitwarire ka FERWAFA kubera ikiganiro yahaye itangazamakuru nyuma yo kwikura mu irushanwa ry'ubutwari, aho yumvikanye avuga ko komite ya FERWAFA atari abafatanyabikorwa, ahubwo ari abakozi babo. Icyo gihe yagize ati: "FERWAFA ntabwo ari umufatanyabikorwa wacu, FERWAFA ni abakozi bacu bariya mubona." Komite executive, ariyo komite nyobozi, umunyamabanga wayo Regis. Kugeza magingo aya nta tegeko FERWAFA ifite rihana uwayivuze nabi, ayisebya cyangwa ayinenga mu buryo burimo kurengera. Biteganyije ko aba bayobozi bazitaba FERWAFA ku wa kane w'iki cyumweru, bagasobanura ibyerekeranye n'imyitwarire bagaragaje igihe Rayon Sports ititabiraga irushanwa ry'ubutwari 2020. Sadate Munyakazi azitaba FERWAFA atange ibisobanuro ku magambo yatangaje. Nanone tunyarukiye ku kinyamakuru Kigali Today, FERWAFA yatangaje imyanzuro itatu ku gusesa no gusubukura shampiyona. Komite nyobozi ya FERWAFA yemeje ko umwanzuro izaha CAF ku bijyanye n'isozwa ry'amarushanwa ya 2019 na 2020 uzashingira ku byemezo by'inama y'abaminisitiri. Kuri uyu wa kabiri, tariki ya 5 z'ukwa gatanu 2020, wari umunsi ntarengwa impuzamashyirahamwe y'umupira w'amaguru ko muri Afurika, CAF, yari yarasabye amashyirahamwe yose y'umupira w'amaguru muri Afurika, arimo na FERWAFA, gutangaza ingamba ku isozwa rushanwa y'uyu mwaka. Kuri uyu wa mbere nibwo twari twanditse inkuru ivuga ko FERWAFA izaha umwanzuro CAF mu byumweru 2. Nyuma yo kumenya ibyemezo bishya bizafatwa n'inama y'abaminisitiri mu byumweru 2 biri imbere ku ngamba nshya zo kwirinda coronavirus, ni nako byaje gutangazwa nk'uko bigaragara mu ibarwa FERWAFA yandikiye abanyamuryango bayo, aho yanatangaje ko bagomba kuzagirana inama nyunguranabitekerezo n'abanyamuryango ba FERWAFA. Nyuma y'iyo nama n'abanyamuryango, FERWAFA kandi ivuga ko izaganira n'izindi nzego zitandukanye, nyuma ikazatangaza umwanzuro wa nyuma ku bijyanye no gusesa no gusubukura amarushanwa bitarenze tariki ya 30 z'ukwa gatanu 2020, nk'uko muri iyi barwa ya Fédération Rwandaise de Football Association, Kigali, ku itariki 5 z'ukwa gatanu 2020, nomero 1533 FERWAFA 2020, ku banyamuryango bose ba FERWAFA, bikoreye Kigali. Impamvu: kumenyesha ibirebana n'isozwa ry'amarushanwa ategurwa na FERWAFA. Madamu, Bwana Muyobozi, dushingiye ku myanzuro y'inama ya komite nyobozi ya FERWAFA yo kuwa 1 Gicurasi 2020, aho ku murongo w'ibyirwa hariho kurebera hamwe uburyo amarushanwa yose yateguwe na FERWAFA mu mwaka w'imikino ya 19 2020 azasozwa, tubandikiye ibarwa tugira ngo tubamenyeshe ko komite nyobozi ya FERWAFA, ishingiye ku byemezo y'inama ya minisitiri yo kuwa 3 Mata 2020, yanzuye ko ibyemezo birebana no gusoza amarushanwa yose yateguwe na FERWAFA mu mwaka w'imikino ya 2019 2020 bizafatwa hashingiwe ku cyemezo bizaba byafashwe n'igihugu mu minsi iri imbere, ubwo hazaba hatangazwa ingamba nshya zijyanye no gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19. Bitarenze kuwa 30 Gicurasi tuzabamenyesha umwanzuro uzaba wafashwe na komite nyobozi ya FERWAFA. Tuboneyeho kubamenyesha ko bitarenze iki cyumweru tuzakorana namwe inama nyunguranabitekerezo ku myanzuro izafatwa na komite nyobozi bitarenze kuwa 30 Gicurasi 2020. Iyi nama izakorwa binyuze mu buryo bw'ikoranabuhanga. Mu gusoza, twongeye kubashishikariza gukomeza gukurikira amabwirizwa n'inama duhabwa n'inzego z'igihugu zibishinzwe mu rwego rwo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Mugire amahoro. Wayisinyeho Uwayesu Regis, umunyamabanga mukuru, kandi bimenyeshejwe abagize komite nyobozi ya FERWAFA. FAN TV.